Imihanda imeze nabi, uri kumbwirira izuba koko. Ikoti uba wifubitse. Ese iri koti ko ari ryo mfite ryonyine uri kugira ngo wangoye ewana. Urora ibi bintu rero wigize. Ibi bitarimo amafaranga njye ntabwo mba ndi kubyumva rwose, njye maceka. Sasa njyewe ubu nijye nitwa Barene. Ndi umuhanzi ugiye bure ibintu by'umuziki n'ibyo bintu byanjye. Iryo jwi se rimeze nk'iry'ikinyarwanda. Njye mfite ijwi rya danje. Ntacyo banga tugendera. Waratazi mbasema hari ibintu ndi kumva ngo Bruce Melody ni umuhanzi ngo wa mbere, uriya musitari urabishoboye. Mani Bruce Melody uramuzi hano mu Rwanda? Ako warasaze Bruce Melody mani biriya mani ni abapfumu akoresha. Mani ibyo ngibyo nawe uracyabitekereza. Umva mubwire mani, umva mubwire. Ikindi nanone uriya ntabwo wajya bamuganiraho mani. Bamuganiraho se reka mubwire. Barabizi. Umuntu utamuzi. Umva Baritazari wowe n'abagore bawe, umva mubwire. Ako se mani. Iki se? Ko ndi kumva yangu usigaye unywa itabi. Haka itabi, umva rero umva. Wese mani kakamanze nkuko. Umva ariko tuza, umva tuza mani tuza. Ubundi Bruce Melody usigaye unywa usibye itabi nta n'ikindi ashoboye. Ahubwo uzamutware mu bagore bawe. None se mani hari undi muntu uzi urenze Bruce Melody? Umva umuginga ndagaze. Umva se umusitari wa mbere mu Rwanda uramuzi? Uramuzi? Hari undi utari Bruce Melody? Bruce Melody uriya uramuzi barakomeza gukora se. Izihe ku bantu bo hanze? Wa muginga umusitari n'ubushake. Uzanabaze wakintu. Uzanabaze. Umva nyine. Rwanda nabikubwiye uzanabaze. Mani baretse banze hano. Umuginga ubuzima bo muri iyi minsi nabo rero hano. Baritazari byaransetsa rwose. Nawe se byabicitse naza kubibona gute? Urazaza mani tuzamanza uvuga. Urazaza mani tuza. Ibyo bya phone se uvuga neza. Ariko umubosi biki mani? Umubosi biki? Cyane ujye uvuga ibintu bifutuye. Ujye uvuga ikintu kirangize mani. Njye numva ngo Bruce ni umuntu ndi kumwe n'umuntu ngo ni umuhanga. Uriya ntabwo azi kuririmba ni umupfumu. Wumva bazabashyira live. Nta kintu bihekeje. Mani wareka kumvangira mani. Niba abantu icumi bo ntawe yazamo. Utamuzi ibyo rero mani kamanzi. Umva kuko niyo phone wa muswa. Uzi kuri ingegera mani. Umva mani, umva nkubwire rero tudapfa kuri ibyo bintu. Ntabwo ingegera. Uzi yuko niba ari itabi cyangwa ari n'inzoga ushobora kubivuza. Niba abagore baba baguteye. Ari kwivugana n'umubosi wanjye ukaza ukambwira ngo phone yanjye ngo niyinyije. Umva ntukansakurize. Nimba ari abagore baba bagutesheje umutwe. Ntukansakurize. Urumva? Ibintu musigaye munywa. Ahubwo wowe ibintu abagore basigaye bakumwisha. Mbega umusore. Umva. Sinzi. Reka musige nizere. N'ubundi barakuzi hano nta kintu uzimarira. Abagore bazakwanamisha. Mani njyewe ntuzongera no kuntenyera n'undi munsi utazatuma nagukanga. Umva nkubwire abagore bazakwanamisha musore wanjye. Ikiza. Bro, twepfa ubusa genda nyine nawe. Umva ngaha nawe genda nyine si ushaka mani. Si ushaka ni mani. Uzi ko umunsi umwe mani nzagukanga. Byihorere. Umunsi umwe uzi ko nzagukanga. Byihorere mani, byihorere. Ingurube zifite ubwatsi ntabwo. Jambe! Karame! Ugiye kumuhamagara. Ukwikiye inkweto, ipantaro, agashakoshi ku rutugu, ugiye. Ubu udashinzwe kumenya. Imbuga ntabikubuye, ingurube ntazifite ibiryo, imbwa nawe yariye, ugiye. Uzi ko Abanyarwanda musetsa. Ureba ibyo mabi, reba. Mweho urabyoza, urahirira ingurube, nsange wakubuye aha hantu. Ndasanga utakubuye. Ubundi mama yagenda yabagusigiye uburebure. Mama ako yaramaze aragenda. Iyo umukurikira se bikagira inzira nkisigarana na papa. Yaza kumukwa yarabagenda. Ako muri ingungu ndavuze ngo nsanga izi ngurube zahaze. Aha hantu hasa neza, izi myenda zose. Izi myenda zose mfata aho kugira vuba ubijane ku bantu imbere. Ye akubu yabaye papaji. Iswa se niki? Mwahuko ari no kuza. Umva akurindagiza inzu urebe. Ahubwo byoherwa amafaranga nsanga byose wabikoze utavuga naho nagiye. Nta mafaranga nshaka ndabivuga. Anda Umva. Asiga amazi. Nuko uzi ko natana yaguha amaheru. Amaheru niweho. Anshinze tukavana hano. Ngo ndi nshinze? Igo. Nawe ubwira. Ayi. Amurizo. Mana we. Mana umva. Nzi ndabibwira papa. Ntabwo navukana nawe uzanabimenye. Ndabibwira papa. Byose nsanga wabirangira. Ntabyo nakora. Niyo wagira uti ntabyo nakora. Imirimo yose njyewe asabira ndi gutondeka imwe ingurube ngo nje kwahira amasahani ngo noze nanura imyenda usi ninjye urabikora byose ngo nkubure n'intuza n'imbuga ntabyo nakora. Ni papa nura nabyikorera kwanza njye ntabyo nakora. Aho ukora hasi anjye uko kanje kanze nkarabe nkugere kwirebera cya gikobwa. Umva papa arabyikorera. Cya kimasa cyarayibye. Yiganje ndashize hehera. Ndiyiganje. Agatere hejuru iki ko ndibutse. Zimuhereke. Shawe. Ngagasha. Sore. Ewe iki cyuko cyarashiriye. Mariye kimaze. Ndajana ngahera 6. Nyirabatamara yose nkabura icyo nzaza ndakira. Irindi. Nzi intege ko ndakireba. Kwitonda. Kwitonda we. Bakambwe navumbuye umukino mushasha. Bazana biduhembera sha. Bakambwe n'ibintu kujya ubireke. Banguka sha. Abukora kuvuma tuje. Ambwavayo. Banguka sha. Uzina mawe hariho n'ibiceri. Banguka. Banguka sha. Mva turete tugire amafaranga shete. Tukaja kureba bya maturi. Mva abyakadugire tukabijya wewa. Tukarasohoka mu murenge. Abashakira cyane. Wowe wandika twinande ukura. Kantegereze ndeba igihe kirije da. Kiracade wase kirawe cyasigipura yacyo nukuntu kibonaga cyarusheje. Anse. Hari warangizo. Akirarangije. Umuntu ari kurya kumuhamagara. Ambwe navuye umukino mushaka. Reba. Ntabwo uzi ko nateye n'ikipe. Batubwiye ngo twagiye ku murenge baratubwira ati ngo dutora amakipe yo gukina amabi. Ubu tuzareba bazaba ba mbere babahembe. Cumbwira rero gira vuba. Fata ababi. Tuje kurebana Maturi nabona mushize mu kipe yaje. Maturi. Ese bazaduhemba. Bazaduhemba abazaba ba mbere. Ngende uwa mbere da. Tugende timu yacu izaba iya mbere. Reba n'utugere. Wabonye? Reba nareba. Kino. Aya. Naririye. Bakuvayo. Kino, ninda kajya nako. Uri kwigiriza nje nakunda kajya. Kamwe ndakajya. Nkuburira inka sinagutegetse. Sha ndaguha iki cyashaje. Uvayo. Nunchiravu. Tujawe sheta birabire mana. Kintu shesa apure. Ndagaje. Si wowe uriye tere. Kiravuga gite. Ibintu bye byaturaturira mu twaje. Ko se wowe kubona akazi kabuze ugira ngo umuntu ikindi kintu yakora ni. Umagarara ya. Ubu nakudonze. Ubu ni muri muri. None muri kudukamikira. Mwumve. Kwikomereza mari. None se umudugudu yatubwiye ati ngo twitoze bi. Cyangwa bino bibi. Nkamutubabarire dusubize. Turagwa nayo. None se oye. Batubwiye ngo twitoze ikipe ngo twenda kurushanwa n'agandi makipe. Subuko kusharo ariko nka uretse ubucucu n'ubugori. Igicucu kingana gutyo ibicucu bibiri bingana gutyo. Hari shampiyona w'amabiyero wabona wabaho. None si aho bitafashije ababyeyi. Ariko ibyo muri kuvuga ni ibiki? Ubu ngubu iwanyu wasanga nta n'amazi mwavomye nta n'iki mwaciye ubu mama wawe niba yatasha agahera inyuma y'urugi urwo rufunguzo biragenda bite? Afite urwo. Mutahe mujye gukora imirimo none se uwamereye iryo ribahereze bagende turawukubita ubwo ibyo umuntu ngana nawe urarimaze ribahereze bagende batahe turatashe mukanye turatashe nakambwira iki gikuru kuriye ubusa wa mwana ni nkuru rw'imbwa kuriye ubusa uruntu rw'urusa tubaneze nigendere ubu sinditaye wantu wari cyo none si wabura urahita dutaha ribahereze bagende isangira hepfo niyo uradusanga genda uriza muhita mutaha akagenda muboshwe genda twikinire agapfa genda twikinire sinini wa mbere barani ibigori ukuntu baje bari kwidunda mu bintu byacu zinaguye hasi wewe tujyana oya ariko nabiguye bari ku ushwana ariko nka bari kuba mushwana dore narindi hano oya shira hano oya ariko narindi hano oya shira hano none se urakira hano teri akora gute ubwo nanje ndashira hano nariye aho akora ushwana ubwo bugeye nzagukanda ariko man ubundi kanda uramuje mu musangira itabi musangira ariko busore ibyo banze tuvemo man nta mpamvu man yo kujya mu bintu by'ubuhanzi ni umva man reka tunabyihorera ariko Bruce Melody nje nta nugare mu star nta sitari ninjye mu sitari ushaka ubimenye ushaka uzana mu mwana buri muntu nakomeze yemere ubundi mu nshuti buri muntu yemere urumva ibikuri ku mutima okay sawa rero buri muntu byumvikana harya naho gari twagombye no sawa rero ntago ari ibintu twagombye kuba dupfa urumva ushobora kuzakudunda mu bintu by'imikino man ngande ndebe nkizi nyana zimbwa man muri mubiki ibi byana biranga bikora muri muri kimwanya ntago wakagiye kwahira wacyana ngiki ngiki ibi ni ibiki ibi ni ibiki mwambwa muri mubiki izi mbwa rero izi ngizi zana ibyo bintu shyira ku mabi shyira vuba vuba shyira hava zana ku mabi shyira hano we shyira hano ariko shyira hano kajya hejuru shyira hano vuba vuba shyira hano shyira hano shyiraho akira mvana kubise sha mwangegera mwe mwabuze umukora mwabuze muzana toragura nari toragura mwabuze umukora nereza uri wanyu bazi ko muri bibi cyane wanyago wakabaye wahirira amatungo subiza nako wahirira amatungo babimbwe wabaye ko wakoze akazi ko mu rugo genda none se nyuma yo kuvoma izi mbwa ubundi izi biye tugomba kuzitwara nibyo bishuka abana ibintu byo bituma mu bingegera genda boro byanyu mani ubundi ibyo nakubwiraga wa kintu buriya ni njyewe umusitari wa mbere baranabizi umusitari wa ndagere wowe umusitari ubu ibintu by'umusitari ntabwo tubireka kandi muginganya isima turi gupfa ntabwo tubireka se cyangwa nzabikore se basi muhereka yuko mani umuntu yanabikora ndabizi abakobwa bagutwaye ubwenge ndakurwaza mani ndakurwaza kiranyishe amazi bana ntibanavomye biwe bazerera mukobwa n'umuhungu n'umushama urubyaro. Sha umva ariko wasanzemo akantu mama umva. Banza washigishe nk'agakoma. Amatungo ntakurisha. Ngo zasakire ibyo nabyo birabura. Sabana nzabigenza mpera. Abana barananiye muri uru rugo. Opo n'imbwa yanjye yabwiriwe. Si ibintu ni ibikira. Inzara. Icyaka. Sijana byagiye. Kandi byasize n'inzu birangaje ko. Yachingwa yasa. Shabaindi kwibaza ukuntu ndahera hanze ndi kuvuga ati sinari bundabigenza mwe. Cyaka cyahita. Keretse saha. Kusonda byari ndo gitetse ariko aranyirenza muza. Wa mukobwa wawe. Aranyirenza ko ndakinywa nkimare umva. Ariko nanjye ndaba nizeye imigeri nk'uru rugo. Singiye mu gikoma cy'abana koko. Nk'umuka. Hari isukari we. Bamako. Ko nazarega ngomba gukunda inkoko. Nta mwana naha. Yaba sikumva. Namera naye yarakoze aragenda. Mfata ko wagikoma we. Yabyagiye ko wowe urabize urumva bizigo birasa. Birasanga gihari. Bo. Nditwaza ikira kugira ngo nimbona baje. Ndahita mpembera umujinya ndakare kubyo ndahita mfunga ndaba nariye nawe n'agakoma. Ni ukuvuga ngo aba bana bari kubunga gutya bakajya kuzerera ni ibihano. Ni ibihano. Ngenda umubyeyi mu rugo hano ni iwanjye. Buriya ngiye ku bintu bijyanye n'iminywere n'imirire. Igikoma cyo ndagifanaga. Nageze kwa Rwambuzi n'umwana ngiye sanze batakiye batawe. Zinzita. Kwa Rwamasira bamwiriwe. Rwamasira. Rwamasira. Sago ngo yakumbata. Rwamasira kiba kirahora neza. Kose nk'aba bateye mu rugo rwanjye bagiye. Rwamasira. Amaye. Akira sha, komera sha musawa. Ako simuze bite byabura. Nkunda abantu baza unibereye ku meza ngo bari kuza bisuhurije gusuturutse. Ako se wagize ngo akagakoma kangaha karaho. Ndabazi sha. Ndikumva ari umuntu ko amazi mu ngo zanyu mufite imirire mibi. Wowe kumpamagara sha. Ubonye imirire myiza hano wowe wayibona. Hari umuntu uri kumpamagara hano. Ngo ashaka kugira ngo tuje kunywa ngo. Nsa n'imirire. Najya gukorera ngo tuje gusangira agacupa hariya ku ntuza ku kazi. Ngibyo ubyitwaza ari uko ubonye ufite icyo kurya hano. Niba ngiye negeye ikintu bita. Wamusore mwambwiye. Ameza ntabwo umuntu usa. Musanzeyo. Musanzeyo dari kunywa igikoma wagira ngo yabyaye aha ngaha rwose. Ibyo nibyo mwiza. Kabara nkuru barasetsa rero na ndende. Wamusore. Umeze utera. Ni umuntu ushaka nkuru uko wamvugishije ko nje kukureba. Ahubwo wabonye ngo icyo bita imirire myiza wabibonye. Imirire myiza igikoma kiba cyuzuyemo vitamini, kirimo amata, kirimo intungamubiri. Urumva? Kuko iryo nacyo urabizi ko dusangira agacupa. None ko dusangira agacupa nsanze nawe uri kunywa. Wampaye nka n'abana nabakwepye nabi. Uko bimeze ra. Mu bana banjye umugore baramwirukanye none itoto risigaye riri kuza amatama akabyibuha wagira ngo ni amabuno. Nabonye urugo. Kaberwa ibanga sha menya nanjye wanjye ndamwirukana da. Urugo rwanjye rwari rurimo ibiryo ndavuga nti. Ko si Rwamasira we yakabaye neza. Ndenda ndamwirukana. N'ingurube zabaye neza n'imbwa nayo. Wabonye ukuntu ibiri kuyaga hano. Nta kuntu waba n'ubundi. Wabonye mugenzi wawe ahajyamye. Nta kuntu n'ubundi wagira imbwa mbi n'ubundi nta kiriya mbwa imeze nkawe n'ubundi hariya. Ese kugenza katwumve ko ntubimeze. Amahoro. Ngiye kugwa none utangiye kwiha. Ukiryoshye nkaho wakinteze. Harimo vitamini, harimo amata, harimo ikirungo cyitwa te. Harimo kumva kiryoshye nkaho wandoze ndakabura da. Cyo bita kafe wakize. Byose birimo bikubiyemo. Gwamaze. Ite byawe. Nuko namwe igikoma. Kugira ngo yiyegereye ntaga igikoma burangikunda. None igikoma mu kugisomeza urwawe. Bana bananiye namwe. Oya ntibakakunanira. Ubwo abana uburere turabaha uburere. Shofko bana bazanywa igikoma. Uzanywa igikoma n'umwana anywa igikoma ubwo ko nta soni. Siko ndi kumubwira. Birakabije. Nyururugo bw'undi mugabo mu rugo yemerewe gukora icyo ashaka. Sanamu. Muzehe gacho amahoro ariko ubwo mugabo ibintu nyakirije ubonaga mbewagara igikoma harimo ifu y'amasaka harimo rwose ndahita ibishyimbo bibeteye ntabwo mbinywaga ibishyimbo byo bikungahaye ku myunyungugu harimo soya harimo uburo harimo ibigori harimo indagara unabinywaga si byo byose abana baranywa abana kirahari hari oye muri goma oya ibyo byose ari kuvuga ntabwo mbinywa gukomba ntabwo mbinywaga ibyo ngiye gukomba aha n'igihari igikoma ndakimamaza bo mbahaye igihano kubera ko bagiye kuzerera bagenda badakoze umva rero rwose gukoma n'isafuriya kavuna umugabo mbabwira nababoneye akazi ntabwo mbinywa nababoneye akazi nababoneye akazi amasira ukanyakiriza ibintu utanywaga iwawe ubwo bihaye muzehe Mawuzi by'intungamubiri ku munsi oya ntabwo njya mu gikoma ibintu muzehe Mawuzi atanywaga nawe ntukabinywe mu buzima nababoneye akazi sibwo mu myigire ntako gukora muzajya mwigomesha no kumwe igikoma gusa njya muraza mu gikoma kimbwire akazi ibihumbi iyi mbwa isa nka 7 kuburitwaye no nagiye mu gikosa uzanwe n'ijambo ry'abagabo oya sinjya mu gikoma fataho se basi fataho manza umve no kurikira igikoma bakinywa mu gitondo byose bitekerezo ageze sawa mu gikoma amaraso yaza atembera neza no mpamvu mu rugo uba ntimwira yarababwiye ngo mwibande ku mirire iminywere muyisunike mwibande ku gikoma yego gikungahaye ku myunyungugu mbwange ko niri kuyaga ikibazo umwana aranywa iki reba nyine mbwange ko kukimaze mutazamugira ngo ngewe ntawe ufite ibyo mwururu iya mbwa yaragiye niba ari uko igukundaga niba ari uko uyikundaga yaragiye gasura neza kaza ari fotokopi ya Rwamasiro ushaka kurunuka ngo nkore mugenzi wanjye nawe ntabyo nawe umva nkubwire ntabyo navuze uko yakunywereye igikoma ntabwo igikoma mbiza yakunywereye igikoma nawe mu rwagwa rero oya igikoma ntabwo nkinywa Abana mwe iki gikoma ngo negere urwagwa no birabujijwe igikoma ntabwo nkinywa aho wagereye aha tuhamaze iminota 40 bigeze ubona nsomaho nayo ubu kitamaga ageze hano nkurikije ukuntu akunda igikoma nawe mushiki we yirenze neza bajye kwa ari nka nyina na baba bose aho bageze hose aba ndasisinye bari kuza hano ndagukina abo njyewe haranu vuba ndavuga ngo nabonye arunanyuze baturutse muri famille arunanyuze neza nkomeye iki gikoma numva uzo ngo kimwe nkakimara bahita banyica bahirenze oya afite nyashi igikoma ntukaje kimwe igikoma ntukaje kimwe rwose mutima n'abahiri maharahe igikoma ntukaje kimwe ntukaje nagikunda hera ubundi shaka nicare anyeka nicare hano aho pasa ko kazi wese rebe yare ikintu umva abone ntukaje hamwe igikoma uri umuntu umugabo wihaye ariko umugabo w'amasirabo nanjye kusi ako kazi ukaje hamwe igikoma bimeze ako ukaje hamwe igikoma ako kazi bimeze mwisugo y'igikoma nako guhinga agaswegeye ako guhinga kandi kugira ngo ukoresha amaboko yawe si uyare ugerera amaboko yawe uyakoresha uko ari ahinga se ko ndi umusherisheri arahinga nta faranga ry'umunyagarakazi kose ni akazi Musherisheri n'ibikoma musherisheri banywa ibikoma banywa ibikoma igendere umva rata umva ariko hano hatarimo ndetse nibwire umuyobozi zaruka rata nkubwire n'ibyo 4000 haba hatarimo komisiyo oya ntayo ndabizi nawe uri kanyota atamuze hagatekerezo naringitse tugera ntukimenye kwandika neza kwandika ndabizi cyarabyibagiwe njye nandikishaga nuko yarashabaza mu ikayi ndavuga ku bukapita rero. Ahubwo umva nkubwire igitekerezo. Njye narize ntabwo nize nkandagira urasaraga akazi koko. Nkandagira bitabo ngo niza. Urasaraga ariko ntabwo mu mutwe nta gacuma nzajya mbona ku ishanti yanjye. Ku kazi? Nta gacuma. Ahubwo uzajya unywa nyuma y'amasaha. Nta kuzajya unywa mu masaha. Ahubwo nkuboneye hafi. Wamusinze akazi. Nkuboneye hafi. Uko igikoma ukungahaye ku mirire, ni njye ugomba guha ako kazi. Nkuboneye hafi rasi. Igisinzi cya uyu mugabo reka ngo utangire raporo nyiguhereze. Umugabo ni discipline. Yirukanye umugore we. Asigarana imbwa dore ngiriya hariya. Asigarana ingurube n'inkoko. Ahantu mu rugo se. Abana baramunaniye. Abanjye bari ku ishuri. Abi baricaye. Ari ku kimwe. Ariko ntacyo arizigamye. Igihe wasanze ndi hano. Umukozi wanjye rero. Igihe wasanze ndi hano. Nanamusabye nansomye no ku gikoma. Yananiye. No ku gikoma yanjye. Kiriya niwe ndayiterura. Cyakora imva mubwire. Cyakora impamvu. Uri umugabo ndaga. Ntabwo watsinda uri n'iwanjye ukamubwire umwana uri muhigi bya buri munsi. Iki cya buri munsi buri kunywa hano nameneye. Oya umva mubwire. Reba muri iki gikombe. Ubonamo nameneyemo iki gikombe ubonamo amagi. Harimo amata. Oya zana ndebe zana ndebe. Zana ndebe ntabwo unywa igikoma. Si wazanye igikoma nkareba ko ntakinywa. Zana ndebe nanjye ntabwo nkinywaga. Ntabwo nywaga igikoma. Igabanya igikoma. Rekera. Iyo niyo guhahirwa nda. Oya ntabwo nywa. Ntabwo nywa. Ahubwo rya cupa ryanjye. Utancika uraringurira. Yaratumiye igikoma. Araringurira ararimba. Sha munywa igikoma mwa murampemukiye. Akose birabyari bije bitemo. Ko noneho kidamage naza. Oya Imana ibandinde manze nambere ngende.